Nyine numve kunama, numvise gusara nkuko nabinavuze nk'icyaca. Pomumelo rukotashe. Saba imbabazi, saba imbabazi, gira vuba kandi gira vuba. Saba imbabazi, saba imbabazi, saba imbabazi. We, ntabwo ngiye mba ndi kubyumva ibyo bintu. Wifata ukinjira mu cyumba gutyo uko wiboneye. Eh? Nta soni? Niko Jacques na Rose, usanga Jacques na Rose bibiri mu cyumba, ukaza ubavanye. None umunsi muzagera urakumva. Ikibazo tu ndatetsa ndi umukobwa nk'uwabanza bose. Nundo yayicaranga nta soni. Eh? Nundi umunsi uzuye ubusanzwe ari mu cyumba, uze witumbukiza utubazo nakumaye kwanza ko zose ni ibisubire polo mu kiriya cyumba, ubundi ukinjira mukibaze. Eh? Ukibaza iki? Basi ntabwo nzongera ni. Eh, ujye wongera utongeye, urukumva, urukumva. Nabyumvisha. Soni, nzakukupeta ingumi y'akameme nuwongera wowe kuza winjira mu cyumba uko wiboneye, ukumva? Sawa rero. Aje gusura shene nkuru bisobanutseho metsantejo kopi zamani icy'abantu bakoresha. Sinakubona ko ngukunda. Mbafu. Ubundi ntabwo wabyumva kubera ubuze wenda n'iby'urugo rwanjye, ushobora kujya wenda ngo ni ihungabana ry'urugo nagize, ariko Ahubwo icyo nari ntekereje muri bwa buriya jambo afite depression, niyo mpamvu ari kumva yuko. Ariko rega na Sam agomba gushaka nyine akavuga ngo genda ubone nyine amenye icyo abandi bamurushije, ariko nzi neza ko bizagenda neza. Mugasamu ni umuntu mwiza. I know. Akeneye rero undi muntu mwiza bafatikanya kugira ngo batere imbere. Ntabwo akeneye umuntu nka Niki. Kandi ni ukuri kw'Imana, senga aho mbikubwiriye, uzasenga Imana basi nawe guha ishuri, ndabizi ko urasenga. Wow.